Eli, urishimye kugaruka? Ndishimye papa. Ahantu ni heza. Ariko papa, inaha harashya koko. Urabeshya. Ahubwo hari umuyaga. Ntacyo. Reka nongere ukonje mu modoka. Yewe, ntabwo dufite. Ngo ntabwo. Ntabwo papa. Imodoka yawe hari ipfa buri munsi. Ibi rero biragaragaza ubukene bwacu. Oh humura. Nitumara kugera muri publication ya Dente, tuzahita tubona amafaranga menshi. Kuko nzahita nshinga ikigo cy'amategeko cyanjye. Yego. Nanjye nuko. Umva, nzashingira rero ry'abana rya weekend. Oh. Sibyo ni igitekerezo cyiza mama. Ikindi, dore tuzahita tunagura imodoka nshyashya. Urabyumva ute? Ni byiza. Dore turahageze. Mbega. Papa. None se bigenze gute? Itonde. Oh, oya papa. Ntabwo yongera kwakuba. Reka nongere ngerageze. Amasegonda make. Oh, ongera utangire. Uri wese itonde. Ahumeke. Rwose. Wabibonye, twagiye. Birarangiye. Tugende. Tugiye kwagira. Byaroshye ibintu mama. Ariko urakazwa n'ubusa. Yewe ndabona nabonye ko twahageze. Mwahabonye. Iki ni ikirugu papa. Bafite ibirori. Iki gihe turimo ni ikihe? Nta bintu bidasanzwe biba muri iyi minsi. Wiki. Okay. Ubanze iyi modoka idashaka ko tugerayo. Humura, wowe ihangane, ongera ufate umwuka. Maze urebe ko bidakunda. Yego ibintu bibi. Ni wowe ugiye gutwara. Umva rero, upfa kubuzi kuyobora, sibyo? Ndabikora amaso yanjye afunze. Inze papa. Uriteguye mama? Rekura fere tugende. Twagiye papa. Ngwino umfashe. Bara. Rimwe, kabiri, gatatu. Mukomeze musunike. Sunika papa. Musunike. Ndi gusunika. Umva riri, nawe sunika cyane. Mwongere. Yatse, byakoze. Wow, turabikoze. Yewe. Papa, kumbona nacyo dukozera. Bigenze bite? Ntabwo mbizi. Ubu ni ugufungura imbere. Papa, kuramo buji wongere uyisubizemo. Buji? Riri, bya buji ubimenye gute? Papa, sinabonye n'ubushize ari wakuyemo ukongera ukayisubizamo. Oh, yego. Lili. Hano byagenze bite? Nta kibazo. N'imodoka yagize akabazo. Amazina yawe? Maître Dante Cruz. Uyu ni umukobwa wanjye Riri n'umugore wanjye Camilla. Banyoheje gukora inaha mu biro bishya Fabrication Adiente. Aho byagenze gute? Imodoka y'abafanye governor. Oh, ni mu bakururi. Twabyumvise mubwire ko tugiye kubikora. Nyakubaho. Muri gukora ibiki? Niteye kurya gavana. Ngo nde? Gavana Julio Argenti. Ari muri ya modoka. Jya mu modoka. Avuze ko tubajyana ku igaraje. Gavana ntuzabiki. Tugende. Banyamugi inshuti zanjye, umubyeyi w'umujyi wacu arasesekaye. Mumfashe twakire Guverineur Julio n'umuryango mugari wa Ardiente.
ikomere. Ndabasuhuje mbifuriza ibirori byiza kuri mwese. Hashize imyaka 80 yose uyu muryango wa Argente ukorera abaturage ari bo mwebwe dukunda. Uhereye ku bisekuruza byacu kugera ku babyeyi bacu no muri iki gihe dukomeje kubayobora. Jewe n'umukobwa wanjye Emilia. Guhera kera umuryango wa Argente wakunze kubaba hafi. Natwe turi umuryango wanyu. Kandi ibyo ntibizahinduka. Rero tuzakomeza gukora uko dushoboye ngo tubahe ibyo mwifuza mwese. Muri Argente. Guverineri Julio, twemerere wakire impano nziza abaturage ba Argente bakugeneye uyu munsi. Baturage bacu twari dukwiye kubyishimira ariko munte yamaranga mutima menshi baturage bacu n'ukuri sinarinzi ko hari impano mwateguriye umugaragu wanyu mureke nyivugeho ibintu bibiri icyambere nuko ingaragaza nk'umusaza Chakabiri ubusanzwe mukora ishusho nk'iyi ku bantu bapfu murashaka ko gavana wanyu Julio na wapfa yewe imodoka yikozemo yego yamaze gukira oh urakoze cyane nibyo nangahe nishyura urugo oya aya nabyo kwishyura rwose igendere kubera iki gavana yamaze kwishyura ibintu byose Ariko ubwo ntibyakuza gufata naya sibyo? Oya. Oya rwose. Bishobora kuzambuza kongera kugukorera. Ni bibi rwose. Mana yanjye we. Muri ibyo byose ariko ndashaka kubashimira mbikuye ku mutima kuri impano mu mpaye. Igihe cyose yishusho izaba iri muri uyu mugi. Ndabizeza ko. Muzakomeza guhabwa service no kuyoborwa neza na gavana wanyu Julio harakabaho Argente harakabaho Argente gavana Julio harakabaho Argente harakabaho Argente murakoze ubu rero baturage bacu Mufashe twakire inshuti yanyu mwese Meya Emilia Argente Torillo Bakunzi banje mwese ndabaramukije
Reka twongere twakire umubyeyi wa Publicio Adiente. Umubyeyi uruta abandi ku isi. Gavana Julio. Ndagukunda pa. Bega. Aha na tujye kuba papa. Yego, aha ni wagiye kuba mu rugo rushya. Hari umuharuro munini. None, ko mbona n'abaturanyi bahari? Aha ngaha ni uheza mukunzi. Nta mushobora kuza kutubangamira aha ngaha tuba. Aho sinahacu. Nitumara kuyishira imyaka ibiri hazaba hacu. Dore hariya niho tuzashyira rya rero ry'abana bato. Tuzibera mu mahoro nk'uko mwajyaga mubyiyumvamo. Biratangaje mama. Abantu bina n'abana beza bakunda gutanga impano bahora mu birori by'amasabukuru. Nawa mugabo dukora imodoka yacu kubuntu. Lili, ukwiye kumenya ko ibintu by'ubuntu atari byiza. Hey, ntugacira imanza abantu nawe, si byiza. Ibyo uvuze ni ukuri. Ariko nawe ntugapfe kwizera abantu ubonye bose. Gavana atunguwe no kubona iriya shusho bamukoreye. Ariko wakwibaza ukuntu yatunguwe kandi amafaranga yo kubikora yaravuye mu biro bye. Yego, ibyo uvuze ni byo bituma uhorana igikundiro no kugaragara mu ruhame. Wabonye ukuntu abaturage babigenzaga? Bari nk'abafana bakomeza kuvuga izina rye. Ubwo papa nagoze ibikorwa bya gavana. Lili, abakire n'abategetsi nabonye muri Manila. Nkubyije ukuri n'ababarira ku ntoki abavugisha ukuri. Ibyo uvuga ni byo papa. Abantu bose bagutera ubwoba bwo kukwica n'abakire. Humura papa, yanumvuye na mama mubiganira. Singira ubwoba ko hari ikintu cyaba ndi kumwe namwe. Ariko papa, wasanga abajenti baba batandukanye. Basa n'abakire beza, n'abantu bose barabakunda. Lili, ubaye uri umuntu mwiza, ntiwakeneye abarinzi bakugenda inyuma bakurinda. Birashoboka ko impamvu bagira ari uko barwanira ukuri, hakaba hari ababarwanya. Ariko buryo uri umuntu mwiza, ntugira ubwoba bwo gupfira icyo urwanira cyangwa uharanira. Burya ariko iyo ufite umuryango, uhitamo neza. Ukamenya niba ibyo wemera byatuma upfira ukawusiga. Umva byose birasa n'ibyacu. Niyo mpamvu twaje hano, tangira ubundi buzima bushya. Dante, nje nakwibutsaga. Igihe byongeye kubaho. Uzi n'ikindi? Nawe uribuka cyane. Fata karuhuko. Ntuzi ko umugabo afite ubuzima 9. 9. Nibyo riri? Mwembi murashaka kumvira hindi mwe noneho. Mureke mvane byose hano. Hey, ndi gushyira ibintu ku murongo nanjye. Nakunze kujya numva amagambo kurwana, kwizera n'impinduka mu biganiro by'ababyeyi banjye. Ariko nkibaza ukuntu impinduka zazanwa n'urukundo gusa. Urukundo rwawe, urw'ukunda abandi no gukunda igihugu. Hey, reba nawe, bari kuryoherwa n'amafunguro. Nkunda kubona abakene bishimye. Turasubira mu rugo sangahe. Ahantu harashyushye. Burya njye ndumva tutanataha. Aha hantu ni heza. Ni wowe wenyine wishimye. Ahari ibiryo hose uba wishimye. Rekeraho kurya. Hey, murashaka kongera kurwana? Ni wowe wabitangiye mama. Nacyo namutwaye. Ni wowe wa. Papa wowe ari hehe? Uranshimishije cyane. Agatondo bahari gufasha muzakenera ku buyobozi bw'umugi. Muzaze mu ndebe.
muzaze mwitwaje cyane rwose muzaze mwambuye ni imyenda yanyu myiza ni ukuri tuzabagira abakobwa beza b'umugi kurusha uko mumeze ubu harya ubuye witwa nde turi itsinda rya Choco Babes Choco Babes bite bakobwa beza ni byiza shangazi murakoze cyane Sogoku reba Diego yamaze ibiryo byose Diego rekeraho kurya Diego ibiryo byinshi si byiza ku buzima bwawe kandi uzukuntu muzirikana Ni hehe bakudodeye ikote ryawe? Mfite 12. Ukayobora inama nkuru y'abanyeshuri utangirira ku buyobozi buto. Sogo. Reba nawe. Ndamureba. Gicire. Shira hasi vuba. Uzo umuntu mpagarariye aramubaza umukozi wanjye arambwira ngo uri umuyobozi w'abacamanza ba Thompson n'abafaransa yasinziriye ndabizi uri gusoma cyagitabo ntuzi ko agikunda ariko si cyabana umukobwa wacu azu bwenge kurenza abandi bana Ujuhuru ufite amakenga biragoranye cyane Emilia Yego papa Nabonye batangiye kugutera amacumu Jya wibutsa abaturage ko ari ab'ingenzi kuri wowe Ubwenge bwabo ni nk'ubw'abana Ujye ubashima bazajya bagusenga Nyuma yabyo niyo waba wakoze nabi bazakurwanirira Urumva neza ibyo ndi kukubwira? Yego papa. Ni byiza. Ijoro rya Ntabwo tukiri mu bantu benshi, ntabwo ari ngombwa. Sogoku, urote imana, tugiye kuryama. Murote imana namwe? Ijoro ryiza sogoku. Wowe ntiturarangizanya. Hanagura iyo sasiri ku munwa wawe. Mama, urote imana. Ijoro ryiza. Jya kuryama nona. Oh, urakoze. Ntabwo urarangiza gusoma? Oya, iminsi 365 y'urukundo n'impanuro. Riri agomba kujya gisoma buri gitondo. Urashaka kuvuga iminsi 365 yo kunezezanya hagati yacu? Reka ndekera ha. Burya nakinaga ibyo avugaga nibyo. Nanjye nuko mukunzi. Ndizera ko iyi nzu ari yo ya nyuma twimukiyemo. Ubwo uyu mugi ukwiye kutubera paradiso. Aho hose hambira paradiso. Mva kuba ndi kumwe nawe Lili. Bite se? Reka tuvugane. Ubu tuvugane aya masaha? Umuntu twirwanya umunsi wose ntubyibuka? Nta soni ukigira. Buriya ni ibiki wari urimo muri biriya birori? Mbwira se kandi kibi naba nakoze. Kuba naganizaga bariya bakobwa, tugomba gufasha urubyiruko. Kuko niho hazaza hejo. Nani soni? Nakoze iki se kandi? Wabonaga ukuntu ukorakora ku bakobwa bambaye ubusa? Bari bambaye amakabutura s'amakariso. Uri igicucu! Itonde niko! Namenye impamvu wifashe nabi rero. Ni uko baguhamagaye ngo ushangaze. Ariko kandi ni ukukubaha. Sinzi ikibazo wabigizeho. Wifuza ko baguhamagara sister?
Cecekaho. Ntabwo ushobora kureka? Ntabwo ushobora kurekeraho. Niki kindi ushaka? Muri mu biki hano? Nta kibazo papa. Muri kurwana nanone? Nta soni mufite? Oya, turi kuganira bisanzwe. We. Mfata gute wowe? Ubona ndi igicucu? Vayo. Tugende tuganire hanze. Genda. Reka tuvuganire hano. Umva rero. Wowe ni wowe munyamakosa w'ibi byose. Iyo bashakanye bagiranye ibibazo buri gihe ikosa riba ari ry'umugore. Wowe. Wowe. Intege nke zawe nk'umugore. Jye wikomeza. Uyongere imibara. Urumva? Sogokuru arashobora kugufata uri kureba ibyo. Rekeraho, uzi ko uri kuvuga nk'ingurube iri gupfa. Kurwana kwa papa na mama si ibintu bisanzwe. Umva, sogokuru akumvisha urira. Yakugaburiye ibya ninjoro wa ngurube. Mwinjire mwese, abana, mwinjire mwinjire, mwinjire vuba. Oh, mwarimu. Mwaramutse, mwaramutse. Waramutse. Ngaramutse namwe. Ngaramutse. Nitwa Kamia Claude. Oh, ni wowe waturutse Manila wigisha umenyi rusange, sibyo? Nibyo. Uyu ni umukobwa wawe Riri? Ageze mu wa gatandatu, sibyo? Yego nibyo, nitwa Riri. Ngaramutse. Nari nzi ko ishuri rifite ibyumba bishya. Oh, yego, ni Governor Regent watangije umushinga. Azubaka ibyumba bishya. Uyu mwanya ni ufasha abana kwiga kubyina no kwiyerekana. Ubu turi gukora cyane kuko n'aba Argente ngo bazaba bahari. Yego, umuryango wa Argente ubanza ari umuryango ukomeye. Ibikenewe byose muri uyu mugi tubikesha Argente n'umuryango we. Burya ni umuryango mwiza cyane twese dukunda. Nitwe twishyura ibintu byose abategetsi badukorera, ni imisoro yacu. Icyo bakora ni kuyakoresha. Ni byiza kubashimira ko bakora akazi kabo neza, ariko nta kindi tubagomba. Si amafaranga yabo. Ahubwo ni amafaranga y'abaturage babakoresha mu bya politiki. Yewe, uribeshya cyane. Ntabwo dushaka gutangira kwiyamamaza nonaha. Nibyo. Icyakora ni ingenzi kumenya ko abayobozi bacu batwitaho ku buryo buhagije rwose. Mureke twinjire mbere y'uko bavuze inzogera. Riri, nawe. Tugende. Uyu munsi sibyo babahaye indangamanota zanyu. Mwagize amanota angahe? Ni meza. Sogoku, nongeye kuza muri batanu ba mbere. Ni byiza cyane, byiza cyane. Birashimishije. Ariko ushobora no kuba uwa mbere, Arnaldo. Ndizera ko uzaba uwa mbere mu gihembwe gitaha. Ok? Nibyo Sogoku. Wowe se Diego, wagize amanota angahe? Uranyumva cyangwa? Ubumenyi 75 byatewe n'iki? Ibinyabuzima twize byari bikomeye, batwigishije imibu. Njye ndumva twahindura umwarimu we. Umenye ugisinzira mu ishuri nanone. Guhera ejo nzaguhindurira ibyo kurya. Ok? Buri gihe aba haze cyane, bigatuma ahora. Uduceceka? Birahagije kumva haze cyane. Ibondo akaryegeka. Niko bimeze papa. Nakubwiye guceceka. Urashaka kumbona? Cece.
Mwebwe babiri mugende mwitegure gahunda yanjye y'ejo. Mwaramutse sogoku. Waramutse. Diego. Diego. Urakeka uri gukinisha nde? Rimwe. Ya baba we. Sogoku. Kubera iki turi hano? Ibi muzi byari byo? Ni imitungo yacu. Ni karita ya population argent. Nibyo? Umva rero. Mwari muzi ko buri gace kose ka population argent nkazi mu mutwe? Ariko mwe mugomba kutumenya kugeza igihe wagize ukahakora kandi ufunze mu maso. Kugeza igihe muzabasha kugenza uduce twose aho waburi hose. Niyo ndangagaciro ya mbere y'umuyobozi. Kuko abaturage buri gihe bahora bakeneye umuyobozi. Nk'izo ntuzi ureba. Iyo ni inzu y'ingabo z'intozi. Ninini zitukura kandi ziryana. Ayo. Ni ngombwa ko zikomera kandi zikagira amahane kuko nizo zirinda umwamikazi. Umwamikazi wazo ni ugomba kuzirinda. Nkuko natwe abargente tubanye n'abatuye uyu mugi wacu. Kuko dukomeye. Rero murabona iki kundi musozi? Diego. Ndabona intozi zitonze umurongo n'izindi ziri kujyana ibiryo. Ibiryo zishyiriye ingabo z'intozi. Umwamikazi n'izindi ntozi zikomeye kubarusha. Zimeze nk'abaturage ba Regente Sogoku. Mwabimenye. Bavukiye kuba abagaragu bacu. Nizo nshingano za. Izo ntozi zibereyeho wowe. Diego. Njyewe. Urakoze. Usibye kuba afite mu mutwe horoshye. N'umubiri w'uroroshye. Keka ko wapfa kugenda gutyo gusa. Kugenda gute Sogoku? Buri mwaka w'amasomo. Diego. Utsinda isomo mu ishuri. Sinamenye ikibazo ufite mu bwenge bwawe. Ubaza ariko nabwo bubyibushye cyane. Ikibazo mu muryango wacu. Bora Sogoku, ziga neza umwaka utanza atsinda n'ukuri. Ugomba guhagarara aho ngaho. Kandi utahagarara kubwiye. Sogoku, yababa we. Hagarara aho. Oh, Sogoku. Hagarara nk'umugabo. Ndabara Sogoku. Kavanaho izo ntozi. Hagarara wemye. Ah, Sogoku, mbara ziri kunduma cyane. Ugomba kuba intwari ikomeye nk'aba arigente. Sogoku, n'ukuri reka ngende. Sogoku, mbara ziri kunduma cyane. Akira ry'ikijumba. Oh, birasa neza cyane. Usibye kubwenge n'umubiri wawe byoroheje. Tushobora no gukurikiza amabwiriza tuguha. Uri kibazo mu muryango wacu. Sogoku ariko ibyo avuga ni ukuri. Bose bavuga ukuri. Ngomba kuba intwari. Nkumva ububabare. Nta muntu w'umunyantege nke mu muryango wa Ardient. Oh.
Mbega, ahantu ni heza. We, have udasimbuka aho ngaho. Napfuye we, mumfashe, akira Nabara. Nabara, akira mfasha. Ngwino, gake, zamuka, ngwino, ngwino, gake bitware gake, zamuka, gake, gake, cunga ibirenge byawe, kucyora ugiye gusimbuka. Ntabwo nasimbutse. Nakwiboneye ihita ugwa, nakubonye rwose. Ibyo uri kuvuga simbizi. Cunga ibirenge byawe. Nawe wanganze utuma ngwa hariya. Iki? Maze iyo naba wamanutse ukagwa mu manga y'umusozi. Noneho ubaye intwari. Uri nde? Uri umugore? Oya, njye nitwa Riri. Byiza kuba nari nde yaranka gutabara. Burya se, kuko ndi umunyantege nke. Yego ndabizi, ndi umunyantege nke. Na sogokuru niko arambwira buri gihe. Ndabizi, niko bimeze. Buretse, yesi ibyo nashakaga kuvuga. Mbabarire. Wakomeretse. Itonde gato. Ibisebe byinshi yakugendekeye gute? Witwa nde? Nta zina ngira. Reka ngende. Ndabona nkuzi. Waje gukora iki hano? Uri umwuzukuru wa Gavana Argente? Waje gukora iki hano? Naje hano kwiga. Lili. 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 Abo ni ababyeyi banjye. Urashaka kudusura mu rugo? Tugende. Oya, urakoze. Iwacu ubu bari kunshakisha. Bibi cyane. Mama yateguye ibijumba byiza, anafite n'imineke myiza. Ngwino tujyana araguha. Urakoze. Ariko tuzajyana ubutaha. Nta kibazo. Ntongere kugendera hejuru y'impanga. Sibyo? Yego. Wirinde. Urakoze. Mama? Lili? Wow! Ntabwo nari nzi ko dutuye hafi y'imisozi. Mbega ahantu heza. Ubu si ubusitani papa, ni paradizo. Hani uzajya wicara munyamategeko Cruz Dante niko uzajya unyita. Diplome yawe ntacyo yaba imaze mu gihe itagwa igarade rya metre. Nge ndi metre Pablo. Urakoze. Uyu ni metre Vila Cruz. Ndabasuhuje. Metre Gallego na metre Santa Maria. Ndabishimiye. Wabaga muri Manila? Ndizera ko inaho uzahakunda cyane. Bimeze gute inaha? Nta byaha byinshi biba hano. Hashize imyaka 15 yose nta cyakira binaho iwacu. Ibyo byose nabisomye ku rubuga rw'intara. Ariko nibaza ukuntu ibyo byose bishoboka. Biragoye kwemera ko nta cyaha na kimwe kibinaha. Singombwa kubyizera rwose.
uyu ni Arthur, umuyobozi wacu. Ni umwe mu bagize uruhare kugira ngo atabaho ibyaha inaha. Barakubeshya rata. Hano ni mu byaha gusa. Hari igihe kizagira umujyi n'ubungira kubaho. Utatega amatwi ibyo avuga byose, ameze nk'uwataye umutwe. Nibyo yavugaga turi mu biro. Urakeka ari ukuri? Byarangiye bavuze ko afite ikibazo cyo mu mutwe Arthur. Umva, wizeye ko ibyo nyakubahwa Arthur yavuze byo kuburirwa irengera ari byo? Imana n'izi biri imbere. Riri twe tugomba gukomeza kugira neza. Ubundi ntacyo dukwiye gutinya. Ibyo ni ukuri. Bamaze kubikubwira ariko wowe uracyafite ibindi ukeka. Dante, ushatse wareka kwinjira mu buzima bw'abandi bantu. Riri, warangije kurya? Yego papa, wowe se warangije? Nanjye nasoje. Kandi mbona ukifite byinshi ku isahane yawe. Yego, ariko nahaze rwose. Oh, iminsi 365 y'urukundo. Yego, umwaka wose wuzuye urukundo. Yego nibyo, byanarenze iminsi 365 by'urukundo rwa papa n'umukobwa we. Urumva? Nivugiraga. Oh! Yewe, yewe, yewe. Diego. Oh, umbabari. Diego, buretse gato. Kuki buri gihe uri kwihuta? Ubundi gutaha mu rugo. Uyu munsi nabwo akoreye umukoro wawe inaha. Urakomeza ukore humura. Ngwino, ngwino. Mama, papa, uyu ni Diego. Mwese ndabasuhuje. Ndagusuhuje nanjye. Oh, mubyihangane. Umva Diego, ngwino wicare hano, reka nguhanagure. Mbega. Oh, wabaye iki hano? N'udusebe. Intozi zarandumye. Oh, Diego, akira, icara hano. Uryoherwe Diego. Dusangire. Aka kararyoshye. Murakoze. Diego, ugeze mu wa kangahe? Wa kane niwo ndimo. Oh. Usanzwe uza kwigira hano? Nibyo. Nkunda kuza hano kugira ngo nige neza. Byiza cyane. Ubanza kunda kwiga. Ndashaka gutsinda. Kuko barenda kuzanyica. Oh, humura Diego. Tuzagufasha uko ubishaka kose. Mama wanjye ni umwarimu. Nemera ko gufasha uzagira amanota meza. Bazakwishyura ngahe? Ndashaka kubibwira mama na papa. Oh, ni buntu rwose. Urasabwa kwitwara neza gusa mu gihe cy'amasomo, sibyo? Murakoze. Banze urye. Komeza urye. Fata naka. Natangiye kurya kano mbere yawe. None ngo utanze kukamara. Rero niba umwanya w'inkuru urangiye, mureke turye ibya saa sita. Genda ufateho. Biraryoshye cyane. Murye noneho mutagira isoni. Urakamaze cyangwa ugataye hasi. Fata ikindi. Nta kibazo. Nahaze. Diego, fata n'ibindi. Tamira uhage. Hari n'ibindi mu nzu. Aye, uzi ukuntu wabaye mwiza cyane. Diego, hari icyo nagufasha? Hano. Wasoje se? Yego. Ubikoze vuba. Ndakeka ndagira amanota meza noneho. Uzi ko wabikoze byose? Riri. Ugize amanota meza rwose. Ukoze akazi keza. Urakoze Riri. Nta kibazo. Ndifuza ko sogokuru wanjye azanyishimira. Na mama kishi. Ndifuza ko ntazajya mpora nshonje. Ndetse sinshaka kubyibuha. Ndifuza ko bose bazankunda. Diego, ni umuryango wawe. Baragukunda cyane. Icyakora wasanga hari indi mpamvu. Oya, urakoze Riri.
Sogokuru wanyangira ko ndi munini cyane. Ntacyo nabagezaho mu gihe nkunda kurya. Oh nibyo. Kurya nta kibazo, ariko atari cyane. Oh, nzakwigisha gutakaza ibiro. Nubwo wakomeza ukarya. Nibyo, gute. Biroroshye cyane, ngwino nkwereke. Twagiye. Hagarara, genda, genda Diego, unama, urabikora, komeza, komeza wiruke. Nakubwiye kwitonda, urumva twakomeza. Dukomeze. Mbwira, twagiye. Yego. Urabikoze, urabikoze neza cyane. Ndabikoze. Ni byiza Diego. Urabikoze rwose. Yeye, uzi ko wirutse ukagera kure. Ubu rero kadusimbuka icucu, sibyo? Urawufata ubundi ukagira gutya, witonze ugasimbuka dore nka gutya. Ngaho reka tubikorane. Urabikoze. Diego, reka dusimbuke incucu. Karindwi, umunani, icyenda, icumi. Turabikoze, turabikoze. Uretse. Zamuka, tandukanya amaguru, ongera uyegeranye, twagiye. Rimwe, umunani, icyenda, icumi. Turabikoze. Wabikora, zamuka ngeraho. Zamuka, gerageza. Diego wabikora zamuka. Ok, reka tugerageze ibi ngibi. Zamuka. Uriteguye. Genda, ngaho genda. Urabikora. Genda, Diego, komeza. Komeza, Diego, iruka cyane. Icumi, ubikoze neza. Diego, uzi ko urangije inshuro icumi zose. Icumi, urabikoze neza. Nari mbizi ko ubishobora. Byari bigoye, ariko urabishoboye. Nawe ujye wiyumvisha ko wabishobora. Ngaho ruhuka. Bibi, ndagushimira ko uri kumfasha. Nta kibazo, nabyumvise. Iki? Ngo yagize iki cyiza? Natsinze ikizamini neza. Mwarimu Kami ari kumfasha. Ni mama w'inshuti yanjye Riri. Mama, nabusabye ko nabo baze. Icara ubukinisha iki ngiki. Iki? Ushaka gukinisha ikinini? Oh, nibyo mugende mukine. Mama, wareka bagakina umwanya munini. We, Diego, mwaramutse namwe. Umunsi mwiza. Uri mwiza ahantu hose. Higire hino. Mbaho ndekura ntunkoreho. Ntabwo nashakaga ibibazo. Uzakomeza guceceka hejuru y'ibyo bintu yagukoreye. Biri mu makuru ahantu hose. Umugabo wawe ntabwo yigeze akoresha ubwenge na none. Ibyo bikemure vuba Emilia. Abaturwanya batabyuriraho bakadusenya. Ntabwo ubwoba bwawe mfite. Ntabwo uzatsinda. Dante! Byiza cyane.